Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri na mahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Turacyaganira ku bijyanye na Miss Rwanda. Murabizi ko inkuru za Miss Rwanda zimaze igihe zivugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga. Uyu munsi reka tuganire ku bijyanye na nshuti Divine Muheto, uyu akaba ari we nyaminga w'u Rwanda w'umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri, ndetse n'abandi ba nyaminga batandukanye batsindiye ibihembo mu marushanwa yabaye muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri. Nk'uko mubizi, iri rushanwa rikaba ryarahagaritswe igihe kitazwi, ndetse n'abariteguraga bakaba baramaze kwamburwa ububasha bwo kongera kuritegura. Abantu ndetse n'abakunzi bababonye amakamba muri iyi Miss Rwanda yabaye muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri bakaba bakomeje kuba mu rujijo bibaza ibijyanye n'ibihembo abakobwa babonye bahawe, amafaranga bemerewe, amakamba bahawe, agaciro afite, uko bazabona ibyo bihembo cyane cyane iby'amafaranga. Ese kuba Rwanda Inspiration Backup yarambuye ububasha bwo gutegura Miss Rwanda contract cyangwa amasezerano yari yaragiranye n'ibigo bitandukanye byatanze ibihembo bikanemerera impano ba nyaminga batandukanye begukanye amakamba muri Miss Rwanda y'uyu mwaka w'ibihumbi na makumyabiri na kabiri byo bihagaze bite? Ibyo nibyo tugiye kuganiraho, dore ko hari amakuru asa nk'atanga umurongo ku bigendanye n'ibi byose maze kubabwira aho ruguru. Kuri ubu ngubu ni ibivugwa ndetse ni n'ibihari. Nshuti Divine Muheto hari ibihembo atari yahabwa, harimo imodoka ndetse yewe n'ibihembo bindi bitandukanye birimo nko gusohokera kuri La Paris Nyamata. Ntabwo twari twabona amafoto y'uyu nyaminga ariwe Nshuti Divine Muheto yahasohokeye, bituma abantu bakomeza kwibaza niba Nshuti Divine Muheto umushahara ungana n'ibihumbi magana inani n'igihembo gikurikira igikuru yemerewe ko azajya ahabwa buri kwezi kuri ubu ngubu ari kugihabwa. Amakuru yizewe ahari aturuka mu bategura amarushanwa y'ubwiza atandukanye nayuko inteko y'umuco n'ururimi kuri ubu ngubu yamaze gutegeka ko amarushanwa y'ubwiza yose abera mu Rwanda aba ahagaze, kugira ngo hategurwe amabwiriza ndetse n'ibikwiye kugenderwaho hategurwa amarushanwa y'ubwiza hano mu Rwanda. Umwe mu bategura amarushanwa y'ubwiza witwa Miss Paulette yabwiye Inyarwanda tariki 14 z'uku kwezi ko igikorwa bariho bategura kizwi nka Miss Global Beauty Rwanda cyabaye gisubitswe mu gihe hagitegerejwe ko amabwiriza mashya agenga amarushanwa y'ubwiza asohoka. Aya mabwiriza akaba azaturuka muri iyi nteko y'umuco n'ururimi kugira ngo abategura amarushanwa y'ubwiza bakore bisanzuye kandi banafite umurongo ngenderwaho. Mu butumwa bugufi abangaba bari boherejwe na n'inteko y'umuco n'ururimi ari nayo yabaye isubiranye Miss Rwanda mu biganza byayo, basabwe ko bategereza amabwiriza agenga amarushanwa y'ubwiza ko asohoka bakabona gukomeza
ibikorwa byabo. Mbibutse ko nyuma yaho Rwanda Inspiration Backup ya Prince Kid yambuwe inshingano zo gutegura Miss Rwanda zigasubizwa inteko y'ururimi n'umuco, amakuru agiye hanze icyo gihe yavugaga ko uru rwego cyangwa iyi nteko y'ururimi n'umuco ariyo igiye gukurikirana ibikorwa bya ba Nyampinga w'u Rwanda. Ngo ndavuga abitabire Miss Rwanda babonye amakamba muri uyu mwaka w'2022, ariko ikijyanye n'ibihembo aba bakobwa bemerewe kikaba gikomeje guteza urujijo muri rusange. Ndabaha urugero nko kuri uyu Shuti Divine Muheto, hari ibihembo yari yemerewe, harimo imodoka brand new car ya Hyundai yari yaremerewe na Hyundai Rwanda. Iyi ngiyi ubwo hatangwaga ikamba kuri grand finale nago imodoka yabonetse nko byari bisanzwe. Iki kikaba ari igihembo kugeza na nubu itangazamakuru n'abanyarwanda barindiriye kubona Shuti Divine Muheto ahabwa. Icyo ni kimwe. Usibye nibyo kandi hari igihembo cy'umushahara ungana n'ibihumbi 800 Shuti Divine Muheto yari yemerewe kujya ahabwa buri kwezi amaze guhabwa ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda. Usibye nibyo kandi hari igihembo abakobwa bageze mu 10 ba mbere bari bemerewe na University of Kigali cyo guhabwa buruse yo kwiga muri kaminuza ya University of Kigali. Kuri ubu ngubu tutarabona aba bakobwa bahabwa cyangwa biyandikisha cyangwa batangira amasomo muri iyi kaminuza yigenga muri kaminuza ya Kigali mu Ntambabari. Nari ngiye kubivanga. Aha, bivuze ko rero ibihembo n'imishinga y'abanyampinga begukanye amakamba muri Miss Rwanda mu by'ukuri hakirimo urujijo, kuko usibye no kuba harimo urujijo ngira ngo mumaze iminsi mubona inkuru zitandukanye zivuga ko aba Miss bamwe na bamwe bataractive ku mbuga nkoranyambaga bitewe n'iyisaga iriho n'ibindi byinshi bitandukanye. Ariko sibye nibyo ngibyo nyine, you know, hari n'ibindi byinshi bitandukanye biri kugenda bivugwa kuri iyi mihanda. Bibutse ko Shuti Divine Muheto umushinga we yari yarateguye gukora ari umushinga ujyanye no guhashya ubukene ahereye mu bakiri bato, aho Shuti Divine Muheto yari afite gahunda yuko yakangurira urubyiruko by'umwihariko abakiri bato kwizigama binyuze muri gahunda yise igiceri Youth Program. Henda gushira hafi amezi 2 Shuti Divine Muheto ahawe ikamba uyu mushinga ndetse nishyirwa mu bikorwa byawo, hakaba nta bikorwa bigaragara byari byatangira gukorwa ndetse n'uruzinduko rw'akazi bivugwa ko uyu
Nshuti Divine Muheto yagiranye na Prince Kid rukaza kuvamo inandaro yuko Prince Kid aregwa katabwa muri yo magukiranwa n'inzego z'umutekano cyangwa ziperereza kuri ubu akaba aramaze gukatirwa iminsi 33 y'agateganyo akaba nkuko bitaganywa n'amategeko ashobora kuba kuri ubu ngubu yaragejejwe muri gereza urwo ruzinduko narwo na makuru ahari y'umusaruro w'ibyavuyemo nyuma gato ya Miss Rwanda finale nyirawo mwagiye mubona Nshuti Divine Muheto ajya gushimira abafatanye ibikorwa batandukanye nkuko byahoze cyangwa abaterankunga batandukanye ba Miss Rwanda ariko nyuma yaho nago twongeye kubona uyu Nshuti Divine Muheto mu bikorwa bijyanye no kuba nyaminga ibihembo byaramugezeho ndetse n'imishinga yateguye ari kuyikora nk'uko byari biteganyijwe no kuvuga ngo kugeza ubu ibikorwa Nshuti Divine Muheto amaze gukora nka nyaminga w'u Rwanda harimo gushimira abaterankunga batandukanye bagiye babana na Miss Rwanda ngira ngo ayo mafoto mwagiye muyabona harimo kandi sibye nibyo harimo ibikorwa bijyanye no kwibuka ngira ngo mwagiye mubona Nshuti Divine Muheto yitabira ibikorwa byo kwibuka bitandukanye aho yari kumwe na Fabrice Ndayisaba aho Nshuti Divine Muheto ariho yakoreye ibikorwa byo kwibuka nka nyaminga w'u Rwanda w'uyu mwaka 2022 ibijyanye n'umushinga ndetse n'ibihembo bindi aba banyaminga bagiye bemererwa hari amasheke yagiye agaragara ko bafite cyangwa bahawe ariko niba ayo masheke yarabikujwe kuri ubu nago bizwi ndetse nanubwo hazwi niba umushahara aba banyaminga bemerewe bamwe muri bo barawuhawe cyangwa baragiye bawubona muri rusange gusa inkuru nziza ihari ni yuko apari yo kuba Miss Rwanda yarahagaze kuri ubu ngubu inteko y'urimi n'umuco ariyo iri kurebera uko amashinga y'ubwiza yategurwa mu Rwanda kugira ngo uburiganya ndetse n'ibitaragenze neza byagiye bivugwa muri amwe muri mu rushanwa akomeze bikemuke cyangwa bikosorwe hakibazwa niba mu kwezi kwa 9 uyu Nshuti Divine Muheto azitabira Miss World nka kimwe mu bikorwa mpuzamahanga Miss Rwanda yitabiraga iyo yabaga amaze kwegukana ikamba turacyakora ubu cyukumbuzi cyangwa turacyashakisha icyo abafite amakuru bavuga kuri ibi bijyanye n'ibihembo aba bamisi begiye bemererwa ariko hagataho igihari nuko abamisi mbere gato yuko Prince Kid atabwa muri yombi ndetse na Rwanda Special Backup ikamburwa inshingano zo gutegura Miss Rwanda hari ibihembo bari barashyikirijwe bamwe muri bo ndabona kose hafi yanjye Miss Heritage kambarebe uko byifashe igihembo yari yaremerewe na Burarirwa kingana na 5 million Rwandan franc ku itariki 19 Miss Heritage yarashyikirijwe sheke yerekana ko amafaranga angana n'ibihumbi na miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda uyu Miss Heritage we yamaze
kuyashyikirizwa ndetse usibye nibyo ngibyo inshuti divine Muheto akaba yaramaze guhabwa shek yemeza ko azitabira urugendo rw'iminsi ine i Dubai. Oh ya. Aha nari mbivanze nanjye. Aha ngaha nshuti divine Muheto yari yitabiriye umuhango wo guhemba abari batsindiye igihembo cyo kwitabira urugendo rwo kujya Dubai muri Copa Telecom. Ndetse Copa Telecom kaba yaranemereye nshuti divine Muheto internet idashira ihoraho ya buri kwezi. Aza kumbabarira amakuru nari nyatanze nabi cyangwa ibihembo byatanzwe nari mbivuze nabi. Aha. So sibye kandi nibyo ngibyo. Shuti divine Muheto ndabona yaranageze muri African Improved Food aho yaragiye kubashimira ubufatanye bwiza bagiranye n'abategura Miss Rwanda muri rusange. Ariko so far bamaze guhabwa amasheke cyangwa ibigaragara ku mafoto harimo Miss Heritage wahembwe na Bralirwa igihembo kingana na miliyoni eshanu. Usibye n'uyu kandi hari ikigo cyitwa Diamond Smile. Iki kikaba ari ikigo gikora ibijyanye n'ubuvuzi bw'amenyo ngira ngo maze iminsi munabona CEO wacyo atanga ubwino kuri social media zitandukanye. Nabo hari ibyo bari bemerewe na Shuti Divine Muheto ndetse usibye nabo ngabo naho bigarukira wana rwose gisa n'ibihembo cyo abanyarwanda n'abanyarwanda kazi bo sinzi murabona ko bisa nkaho biri mu rujijo ariko turindiriye icyo inteko y'urimi n'umuco izatangaza kubijyanye n'ihabwa ry'ibihembo byasigaye banyaminga batari bagahabwa uko bazabibona ndetse n'uko imishinga yabo izashyirwa mu bikorwa muri rusange. Ngayo nguko rero nimuhabwe umugisha turabakunda.